ariko nasanze atari abakristo benshi icya mbere hano hari uwaje wiyita mukuru wanjye nta mukuru wanjye ngira i Kigali hari uwaje wiyita ngo ni umugore wanjye nta mugore ngira hari uwaje n'ejo hazazuka umuntu aziyita mama kanera yaragiye mfite irindwi hari uzaza yita data hari uzaza benshi bazaba amafaranga baze bagusebye yes ariko bibiliya iravuga ngo nimubona nimumara kubona ikibizira cyamaze kwinjira hehe muzararame tukiraho ngaho ari n'abandi bantu bakomeje kugenda bavuga ngo abagore ndetse n'abakobwa ngo ntabwo ngo ujye usambanyaga umukobwa nanutse ngo usangure ngo bya bikobwa ngo bifite ngamabuno manini ko alo dia ni muraho neza uri muravugana na profete byukura bagirana Noheli ndi mu kiganiro nanze kwirirwa nguhamagara ngo cyangwa se ngo nkumvisha amajwi ndavuga ni uyu Diane n'umunyamakuru wamukoresheje kugira ngo ansebye witwa Rehoporo sinzi ikinyamakuru azwiho nubwo yanamubwiye ngo amuha amafaranga niyo anayamuhaye aramwambuye kugira ngo azamara bikansebye rero nagusabaga kuba uri umukristo cyangwa se uri umuntu wigeze guhinduka ukamenya Imana ubashe kuba wagira ikintu utangariza abanyarwanda n'abantu badukurikiranye umuhanuzi Theogene nibishaka yagaragaye avuga ko uri umuhungu we ati muhungu wanjye batogosa ubwonko bakarage wongere bakarage nuko icyo navuga nasobanurira abanyarwanda aya majwi yavuye ni we yatanze aya majwi ni njye nayatanze kuki wayatanze kandi ari uri umuhungu uri jutiye nabwo ndi shutiye waramwanitse nohe ntabwo ari no kumwanika ahubwo tujye twemera niba ukoze ikosa risabire n'imbabazi ese tuzihisha kugera ryari njye ntabwo ninya ubwoba bwo gushyira ikintu hanze ngo waritanze uretse gati mama abantu benshi batinya urupfu yari yabanje kubihakana yarabihakanye ariko nyine agira niwe wamugira inama yose yo gusaba imbabazi ngo niwe wamugira inama yo gusaba imbabazi umutima w'umuntu niwe ugira umuntu inama mugati wacumuye wakoze ikosa buriya umutima wamuriye kuko nta muntu ubwira undi ngo ndaguhatirije ngo ugende usabe imbabazi ahubwo uyu mutima wawe ukwemeje icyaha umutima ukakubwira ati wacumuye yego ngo bibyibushye ngo nibyo ngo winanuraho ngo kandi ngo si ibyo gusa ngo nabariya bose urimbisha mu ndirimbo bose ngo barabarangije icyakora Imana ibababarire kuko ibyo bakora ntabwo babizi igihe kizagira nawe utahe usange sogokuruza urahamu ukabura baririmbiye Imana ibababarire adashakana nawe wakora iki umbajije ikibazo cyiza cyane nkunze kirimo n'ubwenge bwinshi yego iyo Matayo yanze na Luka bikanga Yesaya birakunda birakunda ariko nzi neza ko natice ku mutogoto w'inkono ahubwo nice ku ijambo rya nyirayo ngo nata kubera umugore ngo agashaka undi mugabo atari wowe profete Nohe ngo bizamubira nka Pastor Mutesi bwo yagiye kubana na Rusagara ngo nabwo impamvu nabivuze se yego n'ubundi uwo bakunda na wese yamubenga yamubenga kubenga n'ibibaho se yego Yes reka tubasuhuze cyane kandi tubifurize ibihe byiza n'umugisha mwishigoruka no turi bazima ko ari benshi batagezeho amahirwe bamaje kuba bakwitaba Imana rero dukomeje cyane imiryango yagize ibyago yabuze ababo Imana ibakomeza imitima kandi n'abagiye bose aheza ni mu ijuru kuko tuzi ko tuzabasangayo nibwo buzima bw'umukristo wese ugituye hano mu isi agomba guhora yiringiye neza ko hano mu isi atari iwabo icyakoza ari ahandi hantu tuzajya tutazongera kubabara ukundi cyangwa ngo ni ukwizera Kristo ese nawe dukurikiranye wowe uri kutureba kuri kamera
cyangwa se kuri televiziyo yawe wizera Yesu nimba umwizera akumpera umugisha n'imbaraga agwe n'impamba muri urugendo turimo rugana Siyoni ndi kumwe na profete no hari n'umuhanuzi uhihano uhanura muri no misi cyangwa se ugaragaye cyane muri no misi ariko nambe yarahanuraga aho nabavandimwe bagiye bagaragara bavuga ko Noheri ari umunyempano kandi azikomora mu miryango avukamo ngo iwaba ari abahanuzi cyane. Noheri unyemerere tuganire, uherutse gutangaza amakuru avuga ko ushobora kuba uri n'ifubyi n'ababyeyi ufite ariko abantu bakomeje kukuriza bagukora mu bikomere ukagira uti nyamara Imana igitangaza igomba guturitsa abanzi bagaceceka. Amakuru y'imisi murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amakuru y'imisi, amakuru ni meza. Uraho ku bantu badukurikiranye batanzi amazina nitwa Prophète Byukura bagirana Noheri. Yego, dushimiye abakunzi b'izi televiziyo ko bimeye uyu munsi kudutumira kugira ngo tuze tuganire. Yego, ariko mbere ya byose reka tugiragize Imana kuko ngiye tubanze dusenge rwose n'imana. Imana mu izina rya Yesu, uri Imana ikomeye, uri Imana ivuga bikaba ndetse wategeka bigakomera, uri se umwami wacu Yesu Kristo, uri Alpha, uri Omega, uri tangiriro kandi ukaba n'iherezo. Turagushimiye kubwa abantu bagiye kumva iki kiganiro tugiye kugirana n'abana bawe. Ndagushimiye ku isi yose igiye gutega amatwi ibyo mvuga, bibe iby'umumaro n'ibibe iby'umuvumo, bigiye kuvugirwa muri twebwe bigira ibintu bisenya mu mitima y'abantu, bigira n'ibintu bikuraho kuba ari mu rujijo, bigire naho bibakura naho bibageza. Urakoze rero ngo ukomeze ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Prophète Noheri akaba amaze gusenga, tugiye kuba tuganira byinshi bitandukanye harimo no kuba atubwira ese Imana y'ubuhanuzi yatangiye gukora ryari, ese koko ivuka cyangwa se ikomoka mu muryango avukamo kwa papa we cyangwa se kwa mama we, bimeze bite, cyangwa se yisanze ari mu muryango we ari we wenyine ubaye umuhanuzi, bimeze bite? Noheri, amakuru y'imisi. Amakuru ni meza, turashima Imana. Urakomeye. Turakomeye pe. Aya mabuye urimo urayakira? Umuntu w'imbere arakomeye nubwo umuntu w'inyuma yaba adakomeye. Kandi umugaragu w'Imana yaravuze ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Arangije aravuga ngo ibizago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka mukiza muri byose. Haleluya. Dushimiye Imana rero ko ikiturinze. Naho abantu baduhagurukira, ijambo ry'Imana riravuga ngo abanzi bawe bazagutera baturutse mu nzira imwe, ariko Uwiteka azabatatanyiriza mu nzira zingahe zirindwi. Nzira zirindwi. Yes, ni ibintu byiza cyane. Nari nkubaje nti aya mabuye urimo urayakira? Nari nakoshubije, ariko nanjye ndakubwira ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi. Noneho rero iyo uhagaze wizeye Imana irakurwanya. Niba ushaka kuzimiza neza ukahita unzana muri Bibiliya cyane, ni byiza, nibwo buzima bw'umukristo. Aya mabuye ndayashyira. Aya mabuye urimo urayakira. Usibye n'amabuye n'imijugujugu ndimo ndayikira. N'abacumu byose. Byose kubera ko iyi mihanda sinzi YouTube nayijeho, nzi ko iriho abantu bakishijwe, nyizaho nzi ko ari ahantu abantu bazajya bumva isengesho ryacu cyangwa se bakumva ubuhanuzi cyangwa ubuhamya bukagira ahantu bakura naho bashyitsa. Ariko naje gusanga abantu bamwe muri YouTube bamwe badakishijwe, nza gusanga abantu bamwe barajemo nka business, batarajemo nk'abantu baje kugira ngo batangaze ubutumwa bwiza abantu, ukura abantu mu byaha bubahindurire kugera muri Kristo Yesu. Naje gusanga YouTube yarabaye nk'isoko. Ubu nibwo ntangiye gusobanukirwa social media icyari cyo. Nibwo utangiye kumenya ibyo ari byo cyane rwose. Abantu bakomeje kugenda bibaza bati ese nimba ari umuhanuzi koko, kubera icyo atagiye ngo yegere Esiya amubwire mu rugo rwe cyangwa se amuhamagaye kuri telefone amutete bisanzwe amubwire ko yamweretswe. Reka nkubwire ikintu kimwe abantu batazi. Icya mbere ni uko message yatambutse ikagenda ikagera aho igomba kugera. Ikindi nabwira abantu ni ukubashishikariza gukura amaso ku bantu no kujonjora no kujajinga, ahubwo bakihanga amaso Uwiteka wavuganye nanjye ko ibyo yavuze bizasohora. Kandi ijambo riravuga ngo hahirwa uwizeye ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Kuko Imana ntabwo ari umuntu ngo ibeshye. Imana ntabwo ari umuntu ngo ibeshye cyangwa se ngo yicuze ku byo yavuze. Undi nawe yitwa Clarisse ari mu karere ka Bugesera, arambwira ngo Noheri buriya yaratiti yagira ubwoba ngo ko yahamagara asanga ayimubwire. Noheri amaze kutitira avuga ati rero reka mbicishe kuri social media kugira ngo nibinasohora
abantu bazumve ko byari byavuzwe none se ubwo bo wagize reka mbabwire iki kintu abantu batari babizi kibazo si ubwoba kibazo si no kumuhamagara kibazo si no kumushaka nibareke iby'Imana yavuze babitegereze babihanga amaso ibindi babyihorere naho kugira ubwoba bwo nta muntu utagira ubwoba nawe urabugira n'undi arabugira iyo umuntu atakigira ubwoba aba yarabaye ikigometse yego aba yigenga aba kandi ijambo riravuga ngo nitukira abacu ngo twiyobore nitukira abacu ngo twigenge ntabwo tukira abacu ngo tujyaho dukwiye kujya hariho hose bibiliya iravuga muri Luka 7:13 ngo umwami Yesu amubonye amagerera imbabazi aramubwira ngo wirira umuntu uzabona utakigira ubwoba utagitinya uzamenye ko abaye igicamuke igihe uzaba uhagaze ntabwo ufite uzaba umenye ko abaye igicamuke uburi igicamuke ubamaze kuba nkanuza nka Farao ubamaze kuba ikigenge cyangwa nka Goliyati kandi buri Imana yacu nta muntu uyigomekaho yes imbaraga zose umuntu yakoresha ntabwo yarwanya umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu yes noheri ibi bintu nubwo bibaye gutya cyangwa se ngo byagenze gutya bamwe baje baguteramaye bagira bati ese ni gute umuntu agaragara avuga ko ari profeta ari umuhanuzi yeretswe Asiya ko agiye kumubera umugore ngo akaba ari we umurongora kandi ngo uri umusambanyi uri umusinzi ngo hari na video zawe zahise zijya hanze zigaragaza ko ngo ushobora kuba uri umusinzi ukaba n'umusambanyi tugeze ibatsinda tuza kubona social media zigaragaza video ibatsinda abanyamakuru bahageze arabakrani hamwe nange bavuze ngo ukubita icupa warangiza ukarenzaho indaya ngo kumvuguwe neza ibi bintu ukimara kubyumva wabyakiriye gute nabyo ni byahashize ni byubu tubwire njye nkunda kuvuga ibi bintu ngira ngo abantu babyumvishije kuva kera barabyumva yego akamaro ka rotoroviseri nta kindi ni ukureba inyuma iyo utinze ureba muri rotoroviseri uragonga ahahisi hanjye ni ahahisi hanjye yego noheri wa kera ni noheri wa kera na noheri ubu ngubu ni noheri ubu ngubu ntabwo mfite umumaro wo gutinda ndeba ku mateka yaranze ubuzima bwa Noheri ahubwo mfite gutinda ndeba Noheri n'indi uyu munsi Noheri aragana hehe Noheri agiye kujya mbese umugambi we ni uwuhe haranahashize hanjye abagomeza kuhareba bakacumuzwa naho kazi kanyu cyangwa se niba wumva wifuza kuba wamenya Noheri wa nyawe ushaka ubuhamya bwuzuye mpamagara kuri 0 7 5 2 90 80 cyangwa uce ku rubuga rwanjye rwitwa Prophet Noheri Official Imana iguhereze umugisha yego Noheri unyemere tuze kuba tuganira byinshi bitandukanye kandi unyemere usubize kandi ntuze kumbeshya ndabizi ugaragaza ukuri cyane twara ngenda kuzi kuva kera uzi kubyina guhanura urahanura yemwe ushyaho n'akarusho none ushatse uhanura n'amazina ukajya uhanura uvuga n'amazina yabaraho n'abataraho ngaho nabonye ufite n'Imana yo kushobora guhanurira umuntu muri kumwe ugahita umubwira ati dore ni umurwa wasize umuntu witwa gutya na gutya na gutya na gutya yes ibyo ntabwo ari udupangu njyewe ibyo ndabizi kuri Noheri ariko Noheri unyemerere nkubaze icyo kintu ese ko bamwe bakomeye kwenda baza ari benshi bakaza abakobwa ngo warabasambanyije abandi ngo wagiye ngo kubabyinisha mu ndirimbo ngo ariko ukajya ubakubita ku mabuno ibi bintu iyo ubyumvise wowe ubitekerezaho iki birambabaza nk'umukristo yego bikanira igikomere gikomeye ariko iyo nibutse ijambo riva ngo kuko umwami Imana azanaba nicyo gituma na mwana mita nibuka ko ari cyo gituma ngomba gukomera no mu bihe bibi nkakomera nkizera Imana ko ishobora byose nkima amatwi benshi intege nkakura amaso kubiri hejuru ahubwo nkayahanga uwiteka Imana rero ntabwo wabuza abantu kuvuga mu buzima bwacu bwa buri munsi buriya Nepo bakunze ibinoranwa batwumve n'izindi televiziyo wenda sinzi ziri hano yadufashije TV babimenye ni ukuri Noheri ntabwo ari umupagani yego Noheri si Farao ngo ntiyakumva Noheri si ikigenge Noheri si ikigomeke Noheri ntabwo ari indisipurine ahubwo Noheri ni umuntu ndimo ndumva maze iminsi mvuga ndimo ndumva ashaka gukizwa neza
rikambira abantu ngo nibitaramenyekana ku bantu bizamenyekana. Rero abantu ntago wababuza kuvuga muri rangaje uko bashaka ibintu byabo. Hari uwo numvisha avuga ati ndi umudayimoni, it's okay, Imana igumugisha. Bajya baca umugani ngo uri umudayimoni. Ngo ndi umudayimoni, ndi umusambanyi, okay, nta kibazo. Iyo urwanyije umugabo mugenzi wawe cyangwa ukirukasa umugabo mugenzi wawe, ujye usigaza imbaraga zizagusubiza inyuma. Nohe ngo inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo. Uyirenze urugo. Noheri ukiri aho ngaho. Iyo umwaje akavuga, undi akaza akavuga, undi akaza akavuga, bakaba abantu benshi cyane batagira ingano. Ibi bintu buriya wenda wowe urabyemera ukavuga ko arahashize. Hanyuma se ibintu bavuga byo kujya gushutinga indirimbo ko ari bamwe ngo aragore ngo bajyaga bakwirukana kubera amanyanga, ibyo byavuzwe n'uwitwa Fata Inkoni ngo arakuzi neza, ngo hari n'amagunongo y'abagore wakubitagaho. Urakoze cyane utararengaho. Yeah. Wo Fata Inkoni nawe nzi. Ntawuzi. Sinyene no kumumenya. Ahubwo nyine. Ariko Fata Inkoni ni umuhanzi mugenzi wawe, yari afite n'inkoni arimo guhondagura akubita wowe na nibishaka ngo muri abasambi ngo muri abasinzi akabahondagura cyane. Fata Inkoni Imana imubabarire. Isi yose ibyumve ko mubabariye. Nge nta mwanzi n'umwe mfite. Umwanzi wanjye ni Satani. N'uyu mubiri wanjye ushobora kumpinduka. Ariko nta mwanzi ngira. Fata Inkoni abyumve ko mubabariye, n'abandi bose bamvuzeho ari abavuzi ibiri byo n'abatavuzi bitari byo, kuko nzi neza ko Imana iguhagaritse mu kigeragezo. Buri wese agufataho ijambo. Kabiri, iyo uzaba umuntu ukomeye, Imana ikunyuza mu bikomeye. Biragoye kuba wahakana ikintu umuntu aje afite n'ibimenyetso by'ibinyoma. Umuntu akaza ati Noheri kubera ko bamufasheho ijambo, nkaba naragiye mu ndirimbo yiwe, nkaba naragaragaye mu mashusho ye, Noheri nindamuka mwatatse nkavuga ni niba mbeshya mureye mu mashusho ye ko natarimo. Nta muntu wabihakana, si byo, ko ibyo avuga atari byo. Kuko hari ikimenyetso kimurengera. Yego. Kimwe kimushishikariza kuba yandwanya. Yego. Niba koko naramukoresheje mu ndirimbo, akaza kunshigikira nyiri mu buzima bwo hasi, yabona Imana inzamwe cyangwa sinabaye, akagira ishyari. Aribyo nkunda kubwira abantu ngo ishyari ni ishuri ryanye umuntu yiga agahita ahinduka iki? Umurozi. Umurozi. So rero ntabwo uyu muntu wamurwanya ngo umushobore, kandi ari kuvuga ati n'ikimenyimenye ndi mu ndirimbo zino. Uretse Kristo ubuzi ukuri n'umutima w'umuntu, ntabwo uyu muntu wamurwanya ngo umushobore. Noheri ukiri aho ngaho, hari umunyamakuru umwe numvise acuranga amajwi y'umudamu umwe witwa Diane. Uyu Diane ngira ngo benshi bagiye bamumenya nk'umutekamutwe n'ubundi, nawe avuga ko ngo yabyanye na nyakwigendera Pastor Theogene ngo babyanye, nyamara ibintu nigeze bivuga mbere, ahubwo yabivuze nyuma ari uko nyakwigendera Pastor Theogene agiye. Uyu nguyu agaragara mu bintu by'ubutekamutwe bitari bikeya, ariko biza kuvumurwa ko n'ubundi ngo ashobora kuba undi asanzwe afite akageso katari keza ntari buvuge. Uyu rero ngo yaje kuba ngo yakwishyurwa amafaranga, nabyumvise ku kinyamakuru kimwe gikina mu majwi. Ayo majwi yenda nimba nano turaza kuyakina twumve. Avuga ko ngo abanyamakuru nimba bamuha amafaranga, cyangwa se umunyamakuru bamuha amafaranga kugira ngo aze asebye Prophet Noheri ko. Alo Diane, muraho neza? Urimo uravugana na Prophet byukura bagirana Noheri? Ndi mu kiganiro, nanze kwirirwa nguhamagara ngo cyangwa se ngo nkumvishe amajwi. Ndavuga ni uyu Diane n'umunyamakuru wamukoresheje kugira ngo ansebye witwa Rehopolo, sinzi ikinyamakuru azwiho. Nubwo yanamubwiye ngo amuhe amafaranga, niyo anayamuhaye aramwambuye kugira ngo azamara bikansebye. Rero nagusabaga kuba uri umukristo cyangwa se uri umuntu wigeze guhinduka ukamenya Imana, ubashe kuba wagira ikintu utangariza abanyarwanda n'abantu badukurikiranye, cyane ko ngewe twaganira bambwira ati nababaye niyigeze anagira gute ananyishyura, ariko arambwira ngo ninze ngo harabike rwose, nta n'ikibazo mfitanye nawe, nta n'ikibazo mfitanye n'abanyarwanda. Ndakeka washishikariza abantu ukabakura mu rujijo, kandi ndabizi ko uzanaza kuri kamera ukabavuga ukuri kuri mu mutima wawe. Telefoni irenda kuzima rero. Telefoni irenda kuzima.
ijambo rimwe cyangwa abiri wabwira abantu badukurikiranye. Ayisa kupa kubera ko yumvisha ko turi mu kiganiro, ariko yari yambwiye ati njyewe mu byukuri nuwo riri poro niba riri poro imani mubabarira na mwanzi numwe nifuza kugira nakubwiye ngo umwanzi ufite ni satani n'uyu mubiri wanjye waminduka yaba riri poro yaba nabandi bantu bose bateza amatwi ngo ni guhinduka TV harya ngo ni gufasha TV yadufashije TV n'abantu bateze amatwi ntoranwa TV cyangwa abakunzi ba Prophète Noheli Official. Yes, nta muntu numwe mfitanye nawe ikibazo. Buri munyamakuru wanyoze inkuru ndamubabariye, buri munyamakuru wishyuwe cyangwa se wishyuye kugira ngo harabike Prophète Noheli ndamubabariye. Nje ntabwo nifuza kugirana ikibazo n'umuntu, hagati yanjye n'Imana niho hazagira ikintu kizakorwa. İki Imana yavuganye nanjye kivuganye nanjye, abantu badahari bategereza Imana izanagisohoza. Ariko mu byukuri niba tunakoze inkuru dukora inkuru za nyazo, kujya gufata umuntu ukamwishyura ngo ngwino uvuge ko Prophète mwaryamanye, ngwino uvuge ko Prophète Noheli byukura bagirane mwanyuranye muri ibi ngibi kandi umuntu atananze. Yee, iyi nimero tuyifashe hano mu kiganiro. Uyu muntu aramaga ati nababaye, ariko yumvise ko ari online kuko bamusigayemo amafaranga batayamuhaye ahita akupa arahunga. Ariko ndamubabariye kutadahakanye, cyane ko na Yuda yasukishijwe n'imiya kugira ngo agambanire Yesu, kane ko yaba turi kumubishyira abahakanye. Yes, anyuma uravuga iki umuhanuzi Théogène Nibishaka yagaragaye avuga ko uri umuhungu we, ati muhungu wanjye batogosa ubwonko bakarage wongere bakarage nuko. Icyo navuga nasobanurira abanyarwanda. Aya majwi yavuye niwe yatanze. Aya majwi ni ngena yatanze. Kuki wayatanze kandi ari uri umuhungu uri shutiye? Nabwo ndi shutiye. Waramwanitse nohe? Nabwo ari no kumwanika, ahubwo tujye twemera niba ukoze ikosa risabire n'imbabazi. Ese tuzihisha kugera ryari? Nge ntabwo ninya ubwoba bwo gushyira ikintu hanze ngo naratanze. Uretse gati mama. Abantu benshi batinya urupfu. Je ntabwo ninya urupfu, ahubwo ninya nipfa nzajya hehe, nzakirwa n'Imana cyangwa nzakirwa n'abadayimoni. Kandi nibishaka Théogène nta kibazo mfitanye n'icyuko amajwi yagiye hanze kuba yarakoresheje imvugo nyandagazi mutikure basaze bayaza ubwonko. Ayo majwi numva na majwi mabi cyane isesereza. Kandi kindi yasaba iki? Imbabazi. Yasaba imbabazi, ariko byo byabaye nyuma yuko nyuma yo gusaba imbabazi yari yabanje kubihakana. Yarabihakanye ariko nyina nyina. Niwe wamugira inama yose yo gusaba imbabazi? Ngo? Niwe wamugira inama yo gusaba imbabazi? Umutima w'umuntu ni ugira umuntu inama. Ati wacumuye wakoze ikosa. Buriya umutima wa muriye. Kuko nta muntu ubwira undi ngo ndaguhatirije ngo ugende usabe imbabazi, ahubwo uyu mutima wa ukome ukwemeje icyaha, umutima ukakubwira ati wacumuye, yego uragenda ukagera gute ugasaba imbabazi. Gusa message kuri nibishaka yihangane nyine, ntazongeye gukoresha imvugo zitari nziza mu banyarwanda, ntazongeye gukoresha ku isi yose. Ariko ndatekereza ko nubundi kizere mwamugiraga ndetse n'abandi bamugiriraga n'umuryango mugari wa diaspora, ngira ngo ikizere bamugiraga cyahise kirangira, kuko mumvise ko ibyo wajyaga bavuga ko ari umusambanyi ari umusinzi byari byo. Kandi biravuga ko n'iriya audio uburyo yavugagamo yavuga nk'umuntu wasinze yahaza urwagwa byadanje. So then sinamenya impamvu cyangwa se sinamenya icyo yaragamije. Yego, icyo yaragamije bakibonye yanakibasobanuriye. We yivugiye ko yateraga ibuye mu gihuru ashaka kugira ngo arebe ikivamo, iri cyavuyemo yakibonye. Nimukenera kumumenyaho byinshi ko njyewe ndi hano nka Prophète Noheli, ntabwo ndi hano nk'umuhanzi. Yese yarabizi ko iryo jwi uri buri kine? Ijwi narayikinnye. Ariko ntiyarabizi kuri kine? Nyine yashobora kuba atarabizi. Yese urumva yarabizi? Ariko impamvu natanze iri jwi. We yakubwiye nk'umuntu yize umuhungu we muri inshuti, ariko uhita umwanika uramurangiza. Ntabwo icyo ari cyo nshinzwe. Ibyo tunabyihore inshuti yawe. Cyabara ari kwibye nawe ijwi? Oya. Gijwi ni ngena ryitangiye na naramubwiye ni natanzijwe. Ukimakwimubwira gusubije ngo iki? Yakinnye iryanjye ariko
nijwe namubwira akagomba gusenga kwitonda kuko yifuzira gati na korode ze zikarangira agasenga kuko adasenze akagomba kugira na bifu na korode ejo yazisangagereza nanone bitari byiza none iyo umuntu ajyanye bifu na korode yisangagereza se iyo umuntu ajyanye ikibazo na korode afunga na korode none se ngukoshereje ntago nahanirwa amakosa yanjye utekereza ko nibishaka yakosereza Claude agahanwa kandi Claude nawe ashobora gukosereza nibishaka nawe yahanwa yes birashoboka wese yahanwa aha nta muntu uri hejuru y'amategeko twese turaringaniye ariko tujye tugira ikinyabupfura mu gukorera Imana no mu murimo w'Imana yego noheri kuva ubanuzi wabo utambutsa hari ikiganiro wagirana na mama Pasteur habari kuri telefone cyangwa se amasuko maso ngira ngo naramwandikiye Nigereza kansubiza ndaheba ambwira ka ijambo yanshubije nimwe ambwira ati ndahuze ngize gute ndahuze kandi ngise njya kunda gucokoza abantu none mbere yo kutambutsa no guhanuzi mbere mwajyanaga ikiganiro gihagije meye nta biganiro bihagije reka noheri aramutse bibaye ngombwa yuko adashakara nawe wakora iki Umbajije ikibazo cyiza cyane nkunze. Kirimo n'ubwenge bwinshi. Yego. Iyo Matayo yanze naruka bikanga. Yesaya birakunda. Birakunda. Ariko nzi neza ko natice ku mutogoto w'inkono ahubwo nice ku ijambo rya nyina. Ndabiza abanyamakuru mujya mugira utuntu twanyu two gutega abantu ibintu ukamenya. Kibaza aba bantu bagamije iki? Imana twavuganyiza. Wavuze ita Mbese mwitangira ry'ibi bintu hari jambo wigeze wavuga uravuga ngo mama Pasteur ngo natakubera umugore ngo agashaka undi mugabo atari wowe Prophète Noé ngo bizamubira nka Pasteur Mutesi bwo yagiye kubana na Rusagara ngo nabwo impamvu nabivuze se yego n'ubundi uwo bakunda na wese yamubenga yamubenga ubenga nibibaho se yego hari undi mukozi w'Imana wahari iwanyu cyangwa ugunya nawe ni iwanyu cyangwa ugo arutse kumpamagara arambwira ngo ariko ngo ubone ko Noheri ari ikigoryi kibi ni gute waba warakoreye Imana nk'uko abivuga kuko ngo yakoreye Imana yangiza akifuza umugore wabyaye w'umukecuru kuki wifuza umugore kandi uri umusore ugomba kwifuza umukobwa so Uwongo afite impamvu ze zatumye abivuga mubumva bariye nawe ndamubabariye kuko yaratukanye nyuma yagiye gusoza ikiganiro twagiranye arambwira hari kuri telefone arambwira ngo impamvu ntekeza ko akunda abagore cyane nuko aribo yamenyereye gusambanya Imana imuha umugisha kubera ko yarahari umugisha uko yavuze gutyo mubabarire cyangwa ahubwo imubabarire mubabarire sorry kuko ataze ibyo akora buriya natamubabare nange se nazababarirwa Imana ni urukundo kandi uguma mu Mana aguma mu rukundo rw'Imana yego kandi ijambo ikavuga ngo utababariye mwene se nawe naga zababarirwa Noheri isuye nyuma gato yari ibyo nagiye nkubaza ariko mbica ku ruhande ho ngira ngo kuri ya video yagaragaye uri mu kabari arawo wabyinanye n'indaye ndaye kujya hejuru ari nawe mwabyinanye nawe wikoreye icupa ku mutwe cyahuzi no kwirengera kabisa wirengere icupa ku mutwe mbonora imanuye mbonora somyeho Noheri n'ubundi umuco wari ufite ni ufite n'uyu munsi abantu bagize bati iri koti yambaye ni iryo ejo bundi umwenda imyenda mbaye n'imisha turayizi irya rutambonye nambaye inkweto ngo n'irya rutambonye nambaye ikoti uretse uyu munsi nje kuri kamera natambaye ikoti yes ngiye ikintu nzi cyahindutse kuri wowe ni rinete kuko waje gukizwa wambara rinete wowe so nakubwiye simfite igihe cyo gutinda hashize mfite igihe cyo kureba mfite igihe cyo kwavasa abantu nibandwanya mu kimanuka nge ndavansa mu kizamuka kabiri iyi Imana igiye gutabara umuntu niko ko hahise hano heri hari habi nani wari kuma amazi yo kunywa yego cyane ko namwe n'abapasteri bariho ubu ngubu tubashungushuye n'abandi bantu ntabwo twabura ibibi byabo Hai nundi wantu cyambere nuko nemera ko nagize intege nyiza hashize nkazibabarirwa ibyaha byanjye bigatwikirwa nk'abanoheri mushya
Hari nundi wambwiye ngo ngwe se indirimbo zose wakoraga uririmbira Imana waziririmbira umupagani ese ukijijwe nyuma yuko ukoze yingiyi wasoye yitwa ngo aho nari ntuye nagariho ngituye iriya ndirimbo ni yamateka igomba kuvugisha abantu benshi bakayumva bakumva ko ari indirimbo nziza cyane turimbire yo chorus twumve ko ni indirimbo ifite amavuta rimba hore furi twumve aho nari ntuye nabwo ariho nyituye Yesu yaranyimuye nabwo ariho nyituye we aho nari ntuye nabwo ariho nyituye Yesu yaranyimuye nabwo ariho nyituye Imana ishimwe ati yaranyimuye aho nari ntuye ntago ariho nyiri birumvikana aho nari ntuye mu bumayibobo aho nari ntuye iyo mu mihanda aho nari ntuye iyo mu kiderenga aho nari ntuye ndi inkozi y'ibibiwe aho nari ntuye nabwo ariho nyituye umwami yaranyimuye ntabwo ariho nyituye abayishaka bayisange kuri Prophète Noheli Official byukura bagirane yes ndi rero ese undi nawe arambwira ngo ariko buriya mukino twagiye kiminota nk'icumi hafi aho numva ibyo twaganiriye ku buhanzi bwawe n'ubuhanuzi arambwira ngo gukina abona ushoboye ngo ni ukurimba ariko guhanura bwo ngo urapfunyika ese abantu babonye Yesu aranagusengera aravuga ngo mu izina rya Yesu icyamuha ngo ukamenya Imana katika jina mwisi nje ndi umuhanuzi w'isi yose ntabwo ndi umuhanuzi w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se karitsiye biravuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye bahawe ububasha bwo kwitwa abana b'Imana cyangwa se ubushobozi bwo kuba njyewe ntabwo urikumva neza Paul yego ntabwo uwo ngo nagumane kuko njyewe ndi ho feva y'Imana ndarinzwe gikodero cy'Imana kikuriho Jambo ndavuga ntabwo Imana igituye mu ihema ahubwo ituye muri twe muri Nahumu ibice bibiri umurongo wa mbere hari ijambo rivuga ngo iki hari ijambo rivuga ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru amaguru tetista do bi en forma ngo ni dry amaguru yuzanye inkuru nziza akamaze iby'amahoro akamamaze iby'amahoro Yuda we ngo Yuda we yewe profete byukura bagirane Noheli komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe yose umunyabibi yatsembwe atazongera kunyura iwawe amen bibiri kaza ngo ukimuri zaburi ijana n'umunani ku murongo waho wa cumi bireba ngo abamuwabo niba gikarabiro cyanjye ariko abedomu bo nzabakubita inkwe totitasti enema ko nizango shando abedomu nzabakubita inkweto mu mutwe niko ijambo rivuga abedomu nzabakubita inkweto mu mutwe ni ijambo ni bibiri bivuze ntabwo ari njye ubivuze abedomu nzabakubita inkweto mu mutwe ariko abafilisitiya bo nzabishima hejuru yego dutuze dutegereze imvugo y'imana dutegereze icyo imana yavuze no gusohora kizasohora imana ibaha umugisha cyane ubu hari ibintu ushaka kubwira abantu iyo utarahura na Yesu ngo aguhindurire amateka intambara zitabayeho wavaga ngo iki ijambo riravuga ngo ijambo rivuga ngo nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe ntabwo ndi mu bantu bibagiye ko Imana yankuye mu buzima bugoye bw'ubusitari bwo kubyina muri MTN n'ahandi hagiye hatandukanye ninde muntu uza kunyibutsa amateka yahashize hanjye ahubwo baza bicara nyabasangize mbabwira Imana ikura ku cyavi kwicazanya n'ibikoma ngoma mbabwira Imana ishyiraho abami igashyiraho n'abagaragu Imana ibamugisha murakoze cyane naho umuntu wese nta muntu nanga nta n'umuntu nabwira nabi umuntu wese wakomerekejwe n'izina Prophète byukura bagirane Noheli yihangane Yesu azamwomora nicyo cyamuzanye Yesu azamwomora cyane yes kandi banakubabarira cyane rwose yes twihuse Noheli dusoza n'ikiganiro cyacu ibi bintu uburyo biri kuvugwa cyangwa se uburyo biri kugenda
wihwihwiswa cyane abantu babivuga bitandukanye baragira bati Noheli ibi bintu yahanuye bishobora kuba ari ibinyoma bikaba bigiye gutuma igihe cyose ubona wenda bitari no gusora cyangwa se hitiye irangiye ashobora kuzisanga agiye mu bapfumu cyangwa se akajya mu barangi cyangwa akajya n'andi bakamuha imiti akazisanga yohereje kuri mama pasteur kujya mama pasteur abyiyumvemo birangira abanye nawe reka nkubwire hari n'ubavuze ari uwitwa Jennifer Jennifer yagaragaje avuga ngo pole sana wiriri hasa rwose muvandimwe reka nkubwire abantu sinzi impamvu sinzi ukuntu abantu babaye abantu bo muri iyi misa kugira ngo basengere umuntu ahubwo niba baba bambere gufata amacumu bayatera bene se uwitwa Jennifer yavuze ko nubwo byaba ukajyana mama Asia mu kabana mama Asia nawe akabyemera ngo bajya kumukurayo nabi ngo we nta ngo ntago yabana na Mayibobo Imani imubabariye kuko Imani imubariye Jennifer kuko icyo avuga ntabwo akizi n'umwami akorera mwemera kuvuga icyo ashaka nta nubwo ndi bubwira abantu ngo mbarakarire kuko ngo bavuze ngo Noheli ngo ni imbobo avansa weshyiramo ihutishe akibugereramo mugenzi we niko nawe uzagererwamo harabo witegura kujyana n'umukiri umuntu igihe kinini cyane uzabifate nk'igiciro uzishyurwa igihe kinini nawe uzabifate nk'idene uzishyurwa igihe runaka hano hano umuntu twicanye aranyongera arambwira ngo ariko ngo burango Noheli ko abantu bamusebya ari benshi ngo burango ubundi ngo nta kuntu yafatamo nk'ababiri akabajyana muri ribu akabarega ntajye mfite cyo kurega abantu urakwita ko ari bishobora kujya gukoresha amarozi ngo kujya gukane Asia ibintu nk'ibyo ngibyo reka nkubwire najye mfite cyo gufata abantu ngo ngiye kubajyana mu biriribo kubarega nawampemukiye ntawanyiciye n'uwanutse afite impamvu agomba kunuka imitima y'abantu simwe umuntu atanga igitekerezo bishatse bihuye n'umutima we gusa reka mbwira abana aka kantu niba nandaga agaciro za Gikristo ufite yego ese n'izo ukuri umunyarwanda uzibure warazibuze gusa ndi mu ijambo rivuga ngo mana bababarire kuko batazi icyo bagira gute bakora ikinyamakuru kimwe hano mu Rwanda cyakinnye cyangwa se cyagaragaje umukobwa umwe bivugwa ko ngo ariwe mwabyinanye mu kabari ibyo byakozwe byacu kinyamakuru cyitwa reka nyamamaza cyitwa Freedom Official TV bivuga ko umukobwa agaragaye yavuga ko yivugira ko kubwe ari wowe ngo mbese wamubyinishije icyo nabwira abanyarwanda n'isi yose kuri iyi mihanda nibyo navuze ngo muri social media yego nari nzi ko abantu ari abakristo ariko nasanze atari abakristo icya mbere hano hari uwaje wiyita mukuru wanjye nta mukuru wanjye ngira i Kigali hari uwaje wiyita ngo ni umugore wanjye nta mugore ngira hari uwaje n'ejo hazazuka umuntu aziyita mama kanera ndaragiye mfite irindwi hari uzaza yita data hari uzaza benshi bazaba amafaranga bazi bagusebye yes ariko bibiliya iravuga ngo nimubona nimumara kubona ikibizira cyamaze kwinjira hehe muzararame tukiraho ngaho hari n'abandi bantu bakomeje kugenda bavuga ngo abagore ndetse n'abakobwa ngo ntabwo ngo ujye usambanya umukobwa unanutse ngo usa ngo urenga bya bikobwa ngo bifite ngo amabuno manini ngo bibyibushye ngo nibyo ngo winanuraho ngo kandi ngo si ibyo gusa ngo nabariya bose urimbisha mu ndirimbo bose ngo barabarangije icyakora imani bababarire kuko ibyo bakora ntabwo babizi igihe kizagira na utahe usange sogokuruza urahamu ukabura baririmbiye imani bababarire reka nje nta mwanzi mfite nawe uraje ubundi nta mwanzi mfite uraje merenga teho ngoko bete uhita utsoye indirimbo ngoko bete utababarira ariko imana igira n'ibintu ikubita nese teho bose babire barabeshye imana igira ibintu ikubita itabikubise ngo ibikure mu nzira igira ibintu ikubita pe ku buzima bw'abanyarwanda ku buzima bw'isi yose igira ibintu ikubita niba warambonye waramaze nago nagutumye kunsebya niba warambonye nkwagacupana
Uhita utanya ati nimba arambonanye mbyinana n'indaya sinagutumye kunsabya nabwo ubwo aribwo butumwa magazemo Nohera hagaze mu ijambo riva ngo hahirwa bafite mu mitima yabo. Haleluya. Inzira zitunganye zigani Siyoni. Zigani Siyoni. Abiyo bageze mu gikombe cyitwa bank. Bahahindura ahantu hiki? Amasoko. Amasoko. Yego. Niho magaze. Niho hagaze. Cyo kumbwira ngo Petero yigeze avuga Yesu yigeze abwira Petero ngo mvinye ma Satani. Uzimpamvu yabivuze? Ntabwo ari uko yari yanze Petero. Ahubwo nuko arabonye umubi yari yamaze kumusura yageze muri Petero. Yabonye ari umubu murimo. Yego. Ubwo nawe urimo urabwira bari abantu ngo ni bakuve inyuma. Ah, hari amajwi. Uri kumva? Ngomba kubwira ngo namve inyuma. Yesu yaravuze. Kandi nawe bavuga yuko uri Satani. Yesu yaravuze ngo mubwire iyo ngunzu ngo ni Herode. Eh. Ngo data akora nanjye ndakora. Reka nangariza abadayimoni nabo bakoresha nabo bakoresha. Ku ikimana yanditse yacyanditse. Ku buzima bwa profete byukura bagirana Noheli. Murakoze Yesu abo mugisha. Reka ngushimire cyane Noheli ariko ndumva wagira ubutumwa nanone uha bano koko bari kuza bakwita bavuga ko ngo wabasambanyije abandi ngo hari nabana babyaye ngo ariko ntuje ubarera abandi bati turaziranye bihagije abandi bati yatubyinishije mu ndirimbo ariko birangira adukurikiye hari wagaragaye ku Musaraba TV ndetse anagaragara kuri yacu no waciye bwa mbere nawe uvuga ariko uwo mugore n'umudamu byibuke avuga ko ngo yakuririmbiye mu ndirimbo ariko nyuma yo kuririmbira mu ndirimbo ngo uramukurikira ngo naye hose kugira ngo muryamane naramuhamagaye yego kuko nimero ze ntazo nari mfite ariko naje kuzifata ndamwanga nibwo ni uraho neza mushiki wange muvande mwati yego wamenye umuntu muvugana oya ni profete byukura bagirana Noheli ngo ngo bite ndamubwira warakoze Yesu agumugisha niba uri umugenzi ujya mu ijuru warakoze Yesu agire gute aguhe umugisha ntandenze ijambo rivuga ngo cyakora Imana izakuba bari kwibyukura ntago gira gute ntabwo bise reka tugushimire cyane Noheli afitanye nabantu abantu bumve ko mbaho buhotseho Noheli sindi ndyarya Noheli ndi umuntu ukunda abantu Noheli mwumve ko Noheli mu mutima we nabikomera nagahinda arabakunda mwese kandi abahaye imbabazi kuri kamera amena Noheli mbahaye imbabazi abantu bose bari amabuye nabonye umubi wabasuye nanjye yansura agasura nundi ndabababariye n'Imana ibababarira abantu bose bari kuntera amabuye murakoze cyane.